none se niba utarasize amaraso niki cyakumaza ubwo mu bushize corona yaradutunguye twese dushira mu rugo nta muntu nuware kubihanura bari kumwita umusazi none se ko bishoboka ku rupfugwaza ko byashoboka ku impande ivuga niba utarasize amaraso ku nkomanizo niki kikubwira ko umurimbuzi atazakugeraho uzi kugura imodoka hari imodoka zihenda ziri hejuru ya miliyoni ijana na ukayitwara nta asiranse kose waba ufite ikibazo no kugendera hejuru y'urupfu wa uzahomba nagira mbwira abadukurikiye ko niba utarasize amaraso ku nkomanizo niba utarakiriye Kristo umwami n'umukiza urajya uri menge ntakubeje nubwo ntatunga imodoka nubwo ntagira inzu nubwo ntagira amafaranga icyo yakoze muri njye kirahagije kuba yarankijije kurimbuka by'iteka nkaba narahinduriwe ikibanza nkava mu mubare wo kwa Adamu hanyuma nkabanza ndi umuragwa w'ubugingo buhoraho ibyo birahagije amafaranga azaba inyongera ntabwo tuzabipfa ni ukuri Yesu ntacyo tuzapfa icyo yakoze njye numva kimpagije numva ndi umwana w'Imana kuba narakijijwe biranyuze ibindi ibyizashima kumpa byose nzabyakira nabyo bizasanga mu nzira ngenda sinteze guhagarara ngo tubipfe ngo ntiyampaye ibyo atampaye ubwo yabonye ntabikwiriye genda akomeje urugendo rwo kujya mu ijuru kubera iki gukira Egiputa uhamaze imyaka 430 Dawidi yavuze ngo mu byaha niho mama yambyari naremanywe gukiranirwa ukagira Imana ukayicika ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo mbaye ikaze mu kiganiro cy'uyu munsi nizera ko mumeze neza muri hirya no hino ku isi by'umwihariko wo ukunda ibiganiro byacu turagushimiye cyane hanyuma niba warakanze subscribe wariteganije kandi turakwakiriye kuko turagukunda mu muryango w'abana b'Imana niba utarakanda subscribe biroroshye cyane no gukanda gutyo nyine hanyuma ubundi ugahita winjira mu banyamahirwe batazigira bacikwa n'ibiganiro byiza nk'iki ngiki tugiye kugerana n'umukozi w'Imana kwakire pasteur mu kiganiro cy'uyu munsi nkuko bisanzwe pasteur twa ikaze umeze neza umeze neza ndashimira imana uri amahoro yego mbere ko dutangira katubanze dusenga imana hanyuma dutangira ikiganiro cyacu n'ikaze data mu izina rya Yesu turagushimiye kuduhaye umugisha wo kuba imbere yawe turakwinginze muri iki kiganiro ngo kibemo kubaho kwawe kube hano kandi buri mutima wose uvugane nawo tugirire neza kubwo kwera kwawe mu izina rya Yesu Kristo Amen. Amen. Ikaze mwese turacyari muri rwa rugendo tugenda twiga uduce dutandukanye ariko kandi twiga tunasobanukirwa ibijyanye n'ubutumwa bwiza na Bibiliya duhuza urugendo rw'Abisirayeli n'ubuzima bwacu turi mu uyu munsi pasteur katubanze twibutsa abantu aho gace twa mbere twahereyeho twavuze ku rugendo rw'Abisirayeli ni nago turiho turiga hanyuma tubihuza no gucunguka hanyuma tureba umukoro biduha nk'itorero ry'uyu munsi uko niko gace ka mbere twaganiriyeho agace ka kabiri twavuze ku mpamvu Imana yemeye ko bajya muri Egiputa imyaka 430 kandi isezerano rya Aburahamu ryaravuga ko Imana imuhaye igihugu ariko ntiyahise ikimuha yahisemo kubatwara muri Egiputa kugira ngo babanze bororoke bazatahe mu gihugu barabaye benshi kuko amahanga bari bahanganye cyangwa se amoko yari atuye muri Kanani yari menshi ntabwo bari bubibashe hanyuma ndumva ari ibyo tumaze gukora bibiri uyu munsi tujye gukora agace ka gatatu noneho abantu nagiye mbona baryoherwa cyane batubwira ko mu by'ukuri biri kubafasha gusobanukirwa ijambo ry'Imana ndetse hari n'abantu pasteur sinzi niba warabimenye hari abantu bari bazi ko kuza kw'isezerano rishya byatesheje agaciro isezerano rya kera nta gaciro rikimaze muri Bibiliya ku buryo hari n'abatagisoma isezerano rya kera ariko ngira ngo bamaze kubona ko naryo rigifite agaciro kandi ryashushanyaga ibyo mu isezerano rishya hanyuma uyu munsi rero tugiye kuvuga agace kavuga ku kintu ntoka gatatu uyu munsi tugiye kuganira kuri Pasika cyangwa se ku gihango Abisirayeli bagiranye n'Imana mbere yo guhaguruka muri Egiputa harimo ibintu byinshi numva ko gace tugiye kuganiraho niko tugiye kuganiraho nkuko bisanzwe musanzwe mumeze ko pasteur iyo tuganiriye
bamuhata ibibazo cyane ari mwe ndi kubariza ariko muri izi session z'ibi biganiro tugenda dukora murabizi ko ibibazo bari bikeye ahubwo we akagenda dusobanurira dufashwa no gusobanukirwa ibyo tujya twiteranya past kugira ngo nubundi amagambo yange aracyari makeya urakoze cyane kuganira ni byiza hanyuma uyu munsi turi buganire ku gice cya 12 cyo gitabo cyo kuva yego ndinginga abantu bari badukurikiye buri wese yihangana igisome yego kuko ntabwo ndi busome guhera ku murongo wa mbere kugeza dushoje iki gice ariko umuntu wese azihangana igisome ibyo ngiye kuvuga byose niho bikubiye mu yandi magambo mu gihe turi kuvuga ibi bibiliya aho iri mu cyumba gitumeho uyiyegereze gose nagerageze ariko basika bazifite no muri telefone biroroshye gerageza usome igice cya 12 cy'igitabo cyo kuba kubera ko telefone ari yari kureberaho ikiganiro ngira ngo ntango byamworohera gusomeraho bibiliya niyo mpamvu niba yifite iyi mpapuro ayiyegereze ku ruhande byaba byiza kurutaho yego urakoze cyane twahagarikiye ku ku mpamvu yo kuba muri Egiputa hanyuma iyo mpamvu niyo yonyine itumye turi mu isi Imana iragira ngo twororoke tuzana abandi kuri Kristo hanyuma umusitoro ryavuye mu isi tuzahave turi ibihumbi byinshi aha niho Bibiliya igera ikavuga ngo abahindure benshi kugukiranuka bazaka nk'inyenyeri mu bwami bw'Imana iki niyo mpamvu itumye turi mu isi gusa mu isi ntabwo twaje kubaka amazu ntabwo twaje kubyara ntabwo twaje gukira ibyo ni impamba yo mu nzira ariko ico yaduhamagariye inaha no kugira ngo duhindure benshi kugukiranuka mbese dufashe umurimo Kristo hanyuma hari akantu rero ntashaka gusimbuka wari uvuze ko abantu benshi batagisoma isezerano rya kera ngo bazi ko ryasimbuwe n'irisha sinzi niba nawe nk'umushumba sinzi ko wari ubizi cyangwa ujye ubyumva bamwe na bamwe ibyo bintu ndabizi niko bivugwa ariko ni ukwibesha Bibiliya iravuga ngo ibyanditswe byose byakira n'irishasha byose byahumetswe n'Imana bigira umumaro wo kutwigisha rero ntabwo bivuge gute byaba ari kwishuka isezerano rya kera ryose ryavuga Yesu hanyuma ariko hari amagambo yagiye adasimbuka yego nkirivuga ko Aburahamu azaba sekuruza w'amahanga arindo zijyari simvuye ni riracari ryari ryarindo bibiliya dukiye kuyifata yose uko yakabaye hanyuma bibiliya yose iruzuzanya amagambo yose yuzuza andi niyo mpamvu dukiye kuyifata byose uko byakabaye gusoma bibiliya isezerano rya kera ririmo amagambo ajya kubamo akomeye ariko ntakomeye kubyo tutayumva nusoma bibiliya uzajya ushaka mu Yesu gusa uzasanga ibintu byose byavugaga kuri Yesu kandi nkunda ukuntu banditse bibiliya ndavuga bibiliya zihari version shasha ubona bagenda bashiraho reference bakavuga ngo uhita usoma ukabona umurongo wo mu isezerano rishasha usobanura wa wundi nibyo bishatse kuvuga hanyuma ijambo ry'Imana dukwiye kugiga kuko bibiliya avuga ngo ijambo rya Kristo ibe muri mwe rigwiriye kandi rifite ubwenge bwose nakumenya ni dukwiye kubifata nk'umukoro nk'ifunguro ntawahagarika kugira ngo abeho nako umuntu atahagarika gusoma ijambo ry'Imana no kugiga ngo akomeze abeho icyo twabongereraho nshaka gusorezaho ni uko dukwiye kurihuza n'ubuzima bwa buri munsi ntibibe ubumenyi mu mutwe no mu mpapuro ahubwo bigahinduka ubuzima bwa buri munsi numva twarigeze tubiganiraho nawe byavuga ko izi nyuguti z'umukara ziri ku mpapuro z'umweru dukwiye kugerageza ko zihinduka ubuzima noneho zikagira ubuzima uyu munsi nifuza ko tuvuga kuri pasika yego mu rugendo rw'abisirayeli nge navuga ko uyu ni wo mutima niwo mutima w'ibyo tuzaganira byose yego niwo mutima w'urugendo kuko uyu munsi wo guhaguruka cyangwa se bitegura guhaguruka Imana yababwiye ngo bakore pasika uyu munsi turaza kubihindurira inyito tubyita igihango ntabwo ndiwe ngiye kure y'ico Bibiliya ivuga ahubwo nagira ngo nkoreshe imvugo yumvikana mu Kinyarwanda yego iyo abantu bagirana igihango
byabaga ari ibintu bikomeye byabaga ari ibintu bikomeye byaruta ubuvandimwe ndaza kubigarura ku mugabo n'umugore nabo bakorana igihango cyo kubana cyo kubana biba ari ibintu bikomeye iki gihango rero Imana yagiranye na Isiraheli harimo kubanza guca imigozi ibahuza n'abanyegiputa kubera iki ahantu umuntu amaze imyaka 430 ibintu byose byari ivanze imyinshi yego hanyuma kugira ngo Imana ndakoresha imvugo y'iki gihe baze kumbabarira kugira ngo Imana ibadeconnecte kuri Egiputa ibaconnecte ku Mana byasabaga amaraso buriya amaraso ya Yesu ikintu amara cyangwa se igitambo cy'umusaraba ubundi bisobanuye gupfa ku by'isi ukabaho mu bundi buzima ni nabyo kubatizwa bisobanuye abadukurikiye barabatijwe bisobanuye gupfana na Yesu no kuzukana nawe hanyuma uko gupfana na Yesu bivuze gupfa ku by'isi ni gutandukana na Egiputa kuko tuvuga isi nane tuba tuvuga Egiputa hari abantu rero dukurikiye barakijijwe ariko iyo deconnection itarabayeho ahubwo ahora ashaka iby'isi nkaboneraho no kubwira abantu badukurikiye ku butumwa bwinshi mu bwo tubwirizwa ukangurira rya kamere gukunda bya bindi baduciyeho mbese nibyo gukundisha abantu b'Egiputa na madegede batubwira tungurusumu n'inyama bese badukumbuza ibyo twasize hari ibyo twabayeho deconnect nyine ibyo twatangira nibyo bashaka kongera kudukumbuza ariko mu byukuri wibuke ko Paul yavuze ngo isi nyireba ibambye nayo ikambona mbambye gukora pasika muri Egiputa kiriya gihango cy'amaraso cyagira ngo kibazinure kibibagize kibakure no mu bitekerezo bivemo ko batari abanyegiputa ari ubwoko bw'Imana hanyuma biringira Imana bakuri bagiye gukurikira nubwo batazi neza aho ibajyanye kuko muri aba bahagurutse ntibavukiye hamanutse umuryango w'abantu 70 umva mu binyejana 4 birenga hafi 5 hari hasigaye bose bari barashize yego Imana yagira ngo yongere kubabyara bundi bushya rero pasika cyangwa se igihango cy'amaraso bagiranye nico cyari gisobanuro uyu niwe mutima hano nubwo nahagarikiraho nabanza nkibaza ngo umunsi ukizwa byagenze bite hari igihango mwagiranye na Kristo isha mbere wibuke ko bari mu buretwa barakubitwaga bari bababaye babagaho ubuzima bubishe wibuke buriya isi nta kintu itangira ubusa ibyaha byose abantu bakora bari mu isi barabiryozwa bashobora no kuba batunze byinshi ariko batagira amahoro kuko isi ntitanga amahoro niko abisirebere bameze muri Egiputa hanyuma twagiranyije Mose n'umucunguzi umuliberateri hanyuma uwo mucunguzi yaje kubamenyesha uwo bakwiye mbese uwo bacungura cyangwa se uwo bagomba kwiringira namva nabaza abantu badukurikiye ngo umunsi wa mbere ukizwa mbese iyo mutaba muri inyuma ya kamera nari guhera kuri umwe nkajya mubaza ukizwa wumvise bimeze bite akatubwira wumvise hari ikintu gicitse wumvise kuko abasomye agatabo k'umugenzi umukristo ava muri rimbukiro hari ikintu cyabaye rwose watangiye kurizwa arijijwe n'ibyaha ngo akumva ashakisha ubugingo ubundi bugingo gutaha mu kindi gihugu kubaho ubundi buzima butandukanye n'ubwa Egiputa hajya wowe ukizwa byagenze bite iki cyabaye wagize agahinda gatera kwihana kuticuzwa wasobanukiye ko ibihembo by'ibyaha ari urupfu impano y'Imana ari ubugingo buhoraho hanyuma wumvishe ugiranye igihango n'uwo wiringiye niba bitarabaye uzasubiremo kuko wakwibesha umugore muzabana ntacyo wakwibesha n'akazi wakwibesha ibintu byose
ariko ntuzibeshe ubugingo buhoraho. Wibuke ko hano Yesu yavuze ngo hari amarembo abiri. Irembo rito riganisha mu bugingo, hakaba n'irembo rigari riganisha mu kurimbuka. Aya marembo yose ari hamwe. Uzareba ukuntu bubaka mu buryo bugezweho, nyine bashiraho porta y'imodoka, bagashiraho n'akageti k'amaguru k'abantu. Aya marembo yose ari hamwe, ariko iyo winjiye bitandukana nko kujya ikibungo no kujya ubutare cyane. Noneho ikibazo abantu benshi binjiye mu irembo rigari, hanyuma ikibazo kihari ni iki? Ikibazo gisigara aravuga ati ariko ko maze imyaka 30 ndasubira inyuma se ndongera ntangire. Agasanga igihe amaze nicyo kinini, agahita akomerezaho. Ariko ntuzishuke ngo wibeshe ubugingo, waba wibeshe ikintu gikomeye. Hanyuma Imana yababwira yo gukora Pasika. Mu gukora Pasika, Imana yababwiye ko bari bufate buri muryango uri bufate umwana w'intama. Umwana w'intama bakawujya wose bakawurangiza, kandi bazende amaraso bayasige ku nkomanizo z'imiryango n'uruhamo rw'umuryango bahuririyemo. Iyo urebye zindi bibiliya uko zivuga, ni ikimenyetso cy'umusaraba. Basize hejuru, basiga hasi, basiga no ku mpande, cyari ikimenyetso cy'umusaraba. Hanyuma umurimbuzi ntabwo yari kwinjira ahantu hari amaraso. Hari indirimbo nkundi ivuga ngo uwiteka mucamanza yambonyeho amaraso, ntancira urubanza rubi, anyita umukiranutsi. Yego, nubwo bitacigishwa, nubwo bitavugwa, nubwo babyita iterabwoba, umurimbuzi arahari. Icyo twakijijwe rero, cya mbere twakijwe kamere yo kwa Adamu, ariko twakijwe n'umurimbuzi. Twakijwe kuzaba mu muriro by'iteka. Yego, twaracunguwe. Tuzabigaruka mu kiganiro kizakurikiraho. Nagira ngo mvuge gusa igihango cy'amaraso, igihango twagiranye. Igihango ntigishobora kubaho amaraso ataminetse. Yesu twagiranye igihango, adukizayo Egiputa, twagiranye igihango, adukurayo, twagiranye igihango, adukiza umurimbuzi. Domini ntakubeje, nubwo ntatunga imodoka, nubwo ntagira inzu, nubwo ntagira amafaranga, icyo yakoze muri njye kirahagije. Kuba yarankijije kurimbuka by'iteka, nkaba narahinduriwe ikibanza, nkava mu mubare wo kwa Adamu, hanyuma nkaba nza ndi umuragwa w'ubugingo buhoraho. Ibyo birahagije, amafaranga azaba inyongera, ntabwo tuzabipfa. Ni ukuri Yesu ntacyo tuzapfa. Icyo yakoze njye numva kimpagije, numva ndi umwana w'Imana. Kuba narakijijwe biranyuze. Ibindi ibyizashima kumpa byose nzabyakira, nabyo bizasanga mu nzira ngenda. Sinteze guhagarara ngo tubipfe ngo ntiyampaye ibyo atampaye, ubwo yabonye ntabikwiriye, genda akomeje urugendo rwo kujya mu ijuru. Kubera iki? Gukira Egiputa uhamaze imyaka 430. Dawidi yavuze ngo mu byaha niho mama yambyariye, naremanywe gukiranirwa, ukagira Imana ukayicika. Sinzi niba abantu bazi neza agaciro k'icyo Yesu yakoze. Uzi ko isi ituwe na miliyari hafi 8? Abantu bafite icyo bazi kuri Kristo Yesu, simvuga bakijijwe, ni 1,500,000 gusa. Urumva iyo mibare y'abantu batakijwe uko ingana? Abantu ntibazi ubuntu twagiriwe. Aba nibo bivuga ngo byahishwe abahanga n'abanyabwenge, bihishurirwa twebwe. Dukwiye kubiha agaciro. Ibi bintu birakomeye, nta mafaranga wabigura. Aha niho Yesu yavuze ngo byakumarira iki kunguka iby'isi byose babigize ibyabo, ariko ntuzabona ubugingo buhoraho. Nonese ntabwo mwibuka umugani wa Nyamutunzi? Yari afite imyenda y'abami, yarira ku meza, nta na kimwe yifuzaga, ariko apfuye yisanze mu muriro. Hanyuma Lazaro nawe yifuza guhazwa n'utuvungukira tuva ku meza y'umukire, yisanga mu gituza cya Aburahamu. Muzarebe neza igihe mukire yari mu muriro, nta diva, nta divayi, nta myenda y'imihengeri, ahubwo yifuza ko intoke zahozeho ibisebe zimukora mu kanwa. Nubwo abantu basa nk'aho banyuzwe bakiruka inyuma y'ubutunzi, bagatakaza icy'ingenzi, hari umunsi bazisanga ahantu bifuza uwabaramira kandi bitakigaruka. Gukizwa ni nonaha, kwezwa ni nonaha, gukorera Imana ni nonaha. Ibyo ukora byose ubikore nk'umuntu wacitse Egiputa, wiringira Imana uyikorere, kuko igihango cy'amaraso kirakomeye. Kandi reka mbabwire akantu, amaraso yazayishuza ntazapfa ubusa.
muri Yesaya 61 haravuga ngo nasigiwe hepfo aravuga ngo no guhora inzigo abantu bose batemeye amaraso y'umwana w'intama bakayakerensa bakayapfusha ubusa imana izahora inzigo ni kintu ndashobora gutakaza kuko ntabwo kuva muri Egiputa na gutandukana na Egiputa ntabwo ari ibintu byoroshye harimo amaraso rero iki gihango byasabye kiguzi byasabye kiguzi gihenze agakiza nubwo yakaduhereye ubuntu byo we byaramuhenze byamusabye gupfa abantu babikerenza ari nabo bifata uko hano mu Rwanda abantu benshi bakiriye idini n'itorero ntabwo ntibakiriye Kristo noneho kuba mu idini n'amatorero bumva banyuzwe kandi batarakijijwe bataravuye muri Egiputa birumvikana nta gihango bagiranye na Kristo bazabiryozwa imana izahora inziko kandi icyo gihe kizaba gikomeye wenda nitwiga igitabo cy'ibyahishuwe tuzabigarukaho tuzavuga ukuntu itorero nirigenda imana izahorera amaraso y'umwana wayo icyo gihe kizaba ari kibi ku isi kuruta ikindi gihe cyose abaha abantu bazaba bifuza urupfu batari burubona hano nagira ngo tugaruke kuri mu gukora pasika naho ndavuga amaraso nk'igihango ndashaka gukomerezaho kuvuga ku kurya umwana w'intama maze kumva uburyo amaraso yasizwe ku muryango byari bisobanuye umusaraba hanyuma n'icyo gihango bagiranye byari bivuze ko imana ibakijije umurimbuzi hanyuma yo gusiga amaraso rero hakurikiyeho iki ariko reka maze ngaruka inyuma ho gato niba utarasize amaraso niki cya kumaze ubwo ari ibintu bibiri imana yayisigiye by'ibanga ni impande igihe izavugira n'igihe urupfu ruzazira ibyo bintu bibiri ni ibanga kandi domini ntagire uzakubesha ngo arakomeye uwihamagaye wese aritaba nayandi shobo ufite nayandi mahitamo iguhamagaye wakwitaba none se niba utarasize amaraso niki cyakumaze ubwo mu bushize korona yaradutunguye twese dushira mu rugo nta muntu n'uwari kubihanura bari kumwita umusazi none se ko bishoboka ko urupfu rwaza ko byashoboka ko impande ivuga niba utarasize amaraso ku nkomanizo niki kikubwira ko umurimbuzi atazakugeraho uzi kugura imodoka hari imodoka zihenda ziri hejuru ya miliyoni ijana na ukayitwara nta asiranse kuse waba ufite ikibazo no kugendera hejuru y'urupfu waba uzahomba nagira mbwira abadukurikiye ko niba utarasize amaraso ku nkomanizo niba utarakiri Kristo umwami n'umukiza urajya uri menge ntumva ko ari ibisanzwe hanyuma reka nkurikizeho ukuntu bari umwana w'intama yego umwana w'intama imana yababwiye ngo bajye reka byoreka mbisome yego byoreka mbisome karindwi ubwo ni kuva 12 niho turi kuganira bazende ku maraso bayasige ku nkumanizo zombi no mu ruhamo rw'umuryango by'amazu bawuririyemo muri iryo joro bazajya inyama zawo zokeje bazirisha imitsima idasembuwe bazirishe n'imboga zisharira ntimuzazijye mbisi cyangwa zitetse keretse zokeje igihanga cyawo n'iminono yawo n'ibyo mu nda byawo ntimuzagire icyo musiga ngo kirare ikiziraye muzazose uko aba ariko muzazijya mukenyeye mukwesa inkweto mwitwaje inkoni muzazijye vuba iyo niyo pasika y'Uwiteka Dominique nta na kimwe basize ku ntama n'amaso n'amatwi barabiye nono n'ibyo mu nda ntaco basize n'uruhu yego nta na kimwe basize kuri iyo ntama buriya rero uwakoze pasika neza agakora pasika neza akagirana igihango na Kristo akwiye kujya byose gukizwa no gutsindishirizwa ariko hirya yo gutsindishirizwa harimo kwezwa ku ngeso buri gace kose ukagaha Kristo umuntu umwe baramubwiye bagiye kumubatiza arangije baramubwiye ati ntiwasame ugerageze ufunge umunwa kugira ngo utamire amazi
hanyuma bagiye kubona babona arasamye bamubujije eh arayamira abanze ati kuberiye ahubwo atumva urugingo rungora kuruta izindi n'ururimi nabwo naye kubatizwa handi atari ko rubatijwe niko rwanzengereje hari abantu rero bakoze pasika ariko batari amatwi yo kuri iyo ntama iyo ari amatwi yo kuri iyo ntama ugira ugutwi kumva ijwi ry'Imana iyo ari amaso yo kuri iyo ntama ntabwo amaso yawe areba byacitse gusa ahubwo ugira amaso areba hirya y'ibyo abandi bari kureba iyo ari umunwa wo kuri iyo ntama akanwa kawe kavuga ishimwe giye guhamagaye iyo ari ubwenge bwo kuri iyo ntama ubwenge bwawe buba budatokowe buba bufite ubwenge bumurikiwe kuko yakoba yaravuze ngo abantu bafite ubwenge bw'inyamaswa abantu ubufite ubwenge bwose buserva ubwami bw'Imana kuko kuba uwiteka ari bwo bwenge kuva mu byari ko kujijuka iyo ari amaboko yo kuri iyo ntama gukorera Imana birakorohera ubuzi ko gutanga bizana umugisha kuruta guhabwa iyo ari iminono yo kuri iyo ntama birakorohera nubwo wanyura mu butayu inzira nubwo yaca mu muriro aho wanyura hose birakorohera kuko wariye iminono yo kuri iyo ntama ahantu hose atunze uruto gushobora kuhanyura nubwo haba mu misozi no mu mataba wumva ari ukwiye gukurikira umwami bagomba kujya buri gice kigize intama hajya wowe umaze kujya bingahe n'amatwi warariye hari abantu bari ariko basigura ururimi arabari yari kamazuru ari ikibazo ngiye navukiye Burundi i Burundi muri 1993 habaye intambara ya byari ibintu bigoye ariko umuntu yumva ngashaka gutunga nk'amazuru abiri wagira hakenewe rito ukumva n'iyo wagira wagira hakenewe rini nabwo ukumva wa ndese umuntu akabaho yumva bimugoye kubera ikibazo cy'amazuru ubwo abari tuye mu karere k'ibiyaga bigari iyo mvuze barabizi ariko wari amazu yo kuri iyo ntama ahora yemye ntiyumva afite ipfunwe ryo kwasa n'uwari we aba yumva anyuzwe kubera nyine kubaho ni Kristo gupfa n'inyungu aho ngo dukwiye kujya byose byo kuri iyo ntama ntacu dusize amaraso twayasize ku nkomanizo ariko dukwiye no kujya intama yose yego paste iyi ntama rero tubizane mu bantu ba badukurikiye harimo n'abatari abakristo harimo n'abakiri abana mu gakiza harimo n'ababatijwe ejo bundi wenda turavuga mu bindi bihugu kubatiza bishoboka mu bihugu byacu kubera covid-19 ntibiri gukunda ubwo ndavuga abamaze igihe gito mu gakiza uyu mwana w'intama turamurya dute ya urakoze gusiga amaraso ni igihango twabyise gutsindishirizwa agakiza ntikagizwe no gutsindishirizwa gusa ahubwo kagizwe no kwezwa kwezwa nibyo twise kujya ibice byose bigize intama aho umuntu adakizwa agace kamwe ngo akandi gasigare hanyuma harimo n'ikindi cya gatatu gikomeye ni ukugira Kristo umwami abantu benshi bakiriye Kristo nk'umukiza kugira ngo batsindishirizwe ariko ntibamugize umwami w'ubuzima bwabo iyo wamugize umwami w'ubuzima birakorohera rero Yesu akwiye kutwigarurira twese ingingo zacu zose hari abantu badukurikiye avuga ati ngewe narakijijwe ari ku rurimi byaranze narakijijwe ariko irari ry'ubusambanyi niryo ryananiye nge narakijijwe ariko iyo numvishe ibicantege bigera igihe ngasubira inyuma ukwiye kujya intama yose uko yakabaye buri rugingo rwose utariye ukora ku buryo warubye ibyo nibyo byitwa pasika yuzuye abatuzaniye ubutumwa bwiza batubwiye agakiza ako nakwita k'igice batubwiye gutsindishirizwa gusa abatubwiye gukizwa kugira ngo Yesu adukize ibyaha ariko ntibatubwiye uko Yesu atwigarurira akaba umwami w'ubuzima bwacu ntabwo batwigisha uko Yesu afata buri nguni y'umutima niyo mpamvu nyine uzabona abantu bagira ibyishimo bike niyo mpamvu kimwe mu bintu bitugora muri iki gihugu gutanga birimo biragoye none kibaza ni gute wakijwe amaboko yawe ntakizwe ni gute wakijwe amafaranga yawe agasigarayo ni gute wakijijwe ariko wajya wumva ubaho ku bwawe wigenga ni gute wakijijwe Yesu ntakubera umwami ni ikibazo wenda cyo kutabyigishwa cyangwa se birashoboka ko ari uko tutagize umwete wo guca mu irembo rifunganye ukabyigishwa nabi bijya bimbabaza iyo abantu hakugira ngo bemere gupfana nawe no kuzukana nawe bajya ibice byose bigize intama ahubwo bajya kwikuzaho imikoshi n'imikasiro na karande
kandi aravuga ubutumwa nabo babesha bashaka kubacucura utwabo bavuga ati muze kwe dufite ikiganza gishushe imuze tubirukane hizo nyuze ariko dukwiye no kumenya isoko y'ibitugerageza hari ibintu imana yemera ko tubamo kugira ngo twemere dupfe aho hantu kuko imana kuba yaragucunguye yarakoranye igihango nawe ni ibintu bikomeye ntiyaguha icubahiro itaraguhaye ubutware hejuru yacu ntiyaguha amafaranga itaguhaye ubutware hejuru y'amafaranga niyo mpamvu ukwiye kwihangana ugakora pasika yuzuye ntukore pasika y'igice we gutwara agakiza katuzuye Yakobo yaravuze ngo nimwe intambara zivahe ziva mu bigwanira mu ngingo zanyu kuko twakoze pasika nabi mbibutse ko hamaze kubaho pasika ebyiri hari pasika iyi twavuze hakaba pasika y'igorogota pasika ya kane ya gatatu tuzayirira mu bwami bw'Imana ikibabaje rero utarakoze pasika neza iyi ngiyi ubanzi itaha ntiyemerewe kuzayijya umuntu utarakiriye Kristo mu buryo bwuzuye kubona ubugingo buhoraho bizamugora niyo mpamvu kubikora ni inyungu zanjye niyo mpamvu nkwiye kwezwa no guhinduka no gusana Kristo icyanyuma nsorejeho rero Bibiliya ivuga ngo bazazige bakwesa inkweto bahagaze ibi bisobanuye iki cyari igihe cyo guhaguruka nta usubira inyuma iyo wakoze pasika neza ukagirana igihango nawe uhita umenya ko utari uw'isi uhita umenya ko inaha turi abagenzi n'abimukira hari abantu dominiye basa nk'aho bageze iyo bajya rwose ukabona aho yajyaga byari kubona inzu aho yajyaga byari kugura imodoka aho yajyaga byari kugira amafaranga aho yajyaga byari kubona urubyaro naho yajyaga ariko muzazijye mukwesa inkweto Imana ninguhe intebe nziza ntuzegame cyane uzibuke ko impanda yavuga cyangwa urupfu rukaza Imana niyaguha amafaranga uzishime ariko umenye ko yaguhegwe ngo ukore byinshi mu bwami bw'Imana ntuzegamire cyane ikugize inzira yo kunyuzamo kugira ngo ubere umugisha abandi ni hano ntabwo turi iwacu isi ni nako kantu twasorejeho mu kiganiro cy'abanje twaravuze ngo isi ihora itwibutsa ko tutarabaye ikora ibishoboka byose ngo itwirukane hanyuma twagumya kuyitsindiraho no kugerageza kuyikunda cyane ariko buri gihe twibutsa ko tutarabayo bazazige bahagaze bakweza inkweto nagira ngo nibutse abantu bose badukurikiye turabagenzi n'abimukira impande itaranavuga iminsi izakwereka ko mwisi atari iwacu biriho biraba byose ni ibise byo kutwirukana ni bitwereka ko hano tutarabaho twe tuzajya mu bugingo buhoraho hanyuma ikindi nashaka kuvuga hari ikintu Imana yababwiye gukora Bibiliya ivuga ngo bazajye ku baturanyi babake zahabu babake ifeza n'imyenda y'igiciro ibyo bizababera nk'ikiguzi cy'imibyizi bakoze mu myaka 430 Bibiliya irahamya ngo bavuye bafite ubutunzi bwinshi Imana yifuza ko igihe cyose turi naho dukwiye gukora ibishoboka byose tukazana abandi kuri Kristo nibwo butunzi buruta ubundi nicyo kintu gituma mu ijuru bakora umunsi mukuru dukwiye gukora ibishoboka byose ntituzave isi tukayinyaga niko Yesu yavuze ntawakwinjira mu nzu y'umunyamaboko ngo mwambure ibintu byatabanje kumuboha dukwiye gukora ibishoboka byose tukazahavana iminyago reka ntange urugero ubu abantu benshi batinya kamera kuko bazi ko social media yenda ari bihakorerwa bitari byiza ariko n'ibisengero zifunze ndavuga ku bari mu Rwanda akaba amahirwe dufite ari kamera kuko tutabikoresha ngo tuzane iminyago niba stati yawe washiraho ijambo ry'Imana abantu babwirizwa ubutumwa bwiza kuko utabikora hanyuma ngo uratinya social media hanyuma se ko yaje ahubwo tukwiye kuyikoresha kugira ngo tuzane iminyago ikibazo ni uko ayitinya gushyiraho ijambo ry'Imana nyamara akayitinyuka gushyiraho blog agashyiraho udufoto n'utundi tuntu n'urwenya rwatewe dukwiye kumenya gukoresha ibishoboka byose tukabona iminyago egiputa tukayinyaga abakoze social media ntitwari duhari abakora interineti ntitwari duhari
ahubwo dukwiye kubibyaza umusaruro kugira ngo tuzane imirimo. Ushobora gusanga icyatumye bayikora ibyivuga butumwa bitari biri muri gahunda yabo, ahubwo ari twebwe twahita duprofita kubibyaza umusaruro. Ubwo nibwo niho ubwenge bw'ubukristo bukwiye kuba bushingiye. Ibindi ni ukwibesha. Numva ari ibyo navuga. Yego. Mu bintu byinshi navuze usigarana ikintu kimwe Imana yagiranye igihango na Abisirayeli, hanyuma wibuke ko yari badekonekise ku Banyegiputa kugira ngo bahinduke inyego babe ab'Imana burundu. Imana ibegukane mbese. Hanyuma ikindi kirimo nuko bakize umurimbuzi. Murakoze cyane. Arakoze cyane pasteri, ni Pasteur Desire bya Imana kumaze kumenyera kakara gace ka gatatu. Hanyuma Pasteur dusoza rero, hari ushobora kuba yumvise nkuko na twatangiye tubivuga, abakurikira utuduce ntabwo ari abakristo gusa, nta nubwo ari abantu bamaze igihe kinini mu gakiza. Hari igihe Imana iba ikeneye umutima w'umuntu, akaba ari n'ubwa mbere umuntu yumvise ibi bintu. Tugana ku musozo, umuntu ubyumvise bwa mbere akaba atsinzwe yidekonekite gute? Ari to idini rimwe twigeze gusengeramo kera ndumwana, ariko baravuga ngo nanze ngo ndabyibuka ngo nanze satani n'inyosha mbi zose n'ibyo byose ni nk'ibyo nyine. Afite gukizwa biroroshe, no kugira gahinda kagutera kwiyana kuticuzwa, no kubabazwa n'ibyaha wakoze, hanyuma ukiyemeza guhaguruka no guhindukira. Ukavuga ati ubu buzima burandambiye, kubera ko ibikwiye kukurambira no kumurimbuzi ari inyuma. Umuntu wese utarasize amaraso, umuntu wese utaragiranye igihango na Kristo, isi ntazayicikira, Satani azamwica. Kandi mwibuke ko azanywa no kwiba, kwica no kurimbura. Amahirwe rero wagira ni ukumenya aho guhungira, ni muri Kristo Yesu. Nubwo navuze ngo nubwo bitigishwa, abanyabyaha bazajya mu muriro. Hanyuma ikibabaje rero ni ugupfa, kandi twaragize amahirwe yo kubona cyaducungura. Yesu yaje nk'umucunguzi, ashobora kuducungura mu bubata bwose, hanyuma tukabaho turamudendezo. Umuntu utari dekonekita noneho, utari wiyegurira, utari wegurirwa Imana ngo Imana imwiyegurira, aracyafite amahirwe? Yego, aracyafite amahirwe. Igihe cyose umuntu agihumeka aba agifite amahirwe yo gukira. Umuntu akwiye gukoresha ayo mahirwe. Gusa hari ukwibesha gukomeye abantu bumva ejo ari ahabo. Kandi ejo kuri twese ni ibanga. Numva ukwiye kubikora, gukizwa ni nonaha, gukorera Imana ni nonaha, guhinduka ni nonaha, we kubishira ejo. Yego. Reka dusoze. Imana ibahe umugisha mwese abo twabanye kuva dutangiranye ikiganiro kugeza tugisoje. Nizera ko hari ikintu ukuyemo muri make mu ijambo rimwe Imana yashaka kudekonekita. Kudekonekita Egiputa n'ubuzima bw'umuntu, ahubwo Imana ikamwiyegurira akaba uwe w'ibihe byose. Turasoza nkubaza ikibazo ngo mbese iyo wirebye ubuzima bwawe, iyo wirebye imibereho yawe ya buri munsi, ubona Imana yarakwiyeguriye? Ubona Imana warabaye uwayo byose ingingo zawe, kuko ushobora kuba uwayo intoki zigasigara, ukaba uwayo amatwi cyangwa amano agasigara, ushobora kuba uwayo agace gato k'umubiri kagasigara, nyamara Imana ikudekonekita kuri Egiputa yashakaga ko ubu wayo ibice byose byawe. Nasoza mbaza umuntu udukurikiye, wenda Pasteur araje asoze nkubaza ngo iyo wirebye ubona uwowe wese Imana yarakwiyeguriye? Pasteur, urakoze cyane. Mbere yuko dusenga, nanjye nashaka gutanga umukoro nshaka gutanga n'uyu. Ukizwa byagenze bite? Ese ubu uyawumva warakize umurimbuzi, ntufite ubwoba bwo kuzarimbuka? Umuntu yakijijwe ahora yumva ari umwana w'Imana, akavuga ati urakaza mwami Yesu, nubwo napfa ndumva ubuzima bwanjye butungana. Hanyuma ishaka bintu cyo Dominic yaravuze, urumva waragize Kristo umwami w'ubuzima bwawe, wamwakiriye nk'umukiza Imana ishimwe, ariko wari ingingo zose zo kuri intama. Hanyuma cya gatatu, nuva muri Egiputa uzahavana iki? Uzahavana ubutunzi bwinshi. Ni ko uzava mu isi warakoreye Imana. Ukwiye kubitekerezaho. Icya kane, ni Imana niguha umugisha. Ntuzegamire cyane ngo wegame wumve waragize iyuki. Turabagenzi n'abimukiye. Ibyo iduha ni impamvu y'urugendo, ni impamvu iyo tujya ntibiduha kugira ngo dukunde naha tuhabe. Ntabwo turabisi, ahubwo turabagenzi mu bwami bw'Imana. Yego.
data mu izina rya Yesu ndasenze kugira ngo wibutse abantu ko bakwiye gusiga amaraso kandi ubibutse ko bakwiye gukira umurimbuzi ndasengeye mwami abakwakiriye kugira ngo ubibutse kujya umwana w'intama mu buryo bwuzuye ndasenze nanone kugira ngo uzave ku uzaduhe kuva mu isi tutagiye tuta turamaboko masa ahubwo twarakoze byinshi tukuzaniye iminyago zabukoze ubuntu bwa bubane natwe umugisha wose uzaduhera inaha uturinde kubyitirira no kumva dukomeye ahubwo tumenye ko ari Imana yabikoze kugira ngo tubashe gukora byinshi mu bwami bw'Imana bana n'umuntu wese azakurikira iki kiganiro mu izina rya Kristo Yesu amen amen nakoze cyane Imana ibaho umugisha turacyakomeje n'ubundi akakara gace ka gatatu komeza ubari natwe mu biganiro bizagenda bikurikira niba utarabonye uduce twabanje biroroshye cyane manuka mu biganiro biri hasi uraza kubona uduce twabanje kugira ngo agace kazakurikiraho tuzabashe kujyana hamwe mu gihe kiri imbere mukomeze mugubwe neza Imana muri komeza ibane namwe na mu biganiro byacu by'ubutaha Shalom shalom.